amakuru byabire mu gihugu hirya no hino yose yose umundara nyumvise utunze radio ntumva amakuru yo kuri radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri radio Rwanda gusumbira radio bikumariye ubona ka radio kanje kaba kumusego iyo amakuru ageze nzisaha yayo kugira ngo numve aho abandi bageze niba murimo kumva radio Rwanda turabibashimiye dore ishamake y'amakuru yacu kuri uyu wa gatatu imiryango 20 turi mu paka uhuza Rwanda na Uganda igiye gushyikirizwa inka yahawe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame hari abaturage bo mu murenge wa Nzahaha ni mu karere ka Rusizi batubwiye ko bashobora kumara icyumweru batavugiye kuri telefone kubera ikibazo kizihuza nzira za telefone ni byitwa rezo hanyuma muri gahunda y'ijwi ry'umuturage uyu munsi turaganira na bamwe mu batuye mu karere ka Rubavu baratubwira ku ngingo irebana n'imyumvire yo kubyara bo bashoboye kurera mu rwego rwo kubaho neza hanze y'urwanda turaza kubabwira ko umuryango uharanira uburenganzira bw'abantu Amnesty International uvuze ko muri Nigeria kuva mu 2011 kugeza uyu munsi abantu 10,000 bamaze kugwa muri za gereza bazira imibereho mibi ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi w'Imana Ferdinand niwe uyoboye itsinda ry'abanyamakuru bateguye aya makuru turi kumwe na Isa Nigena ku buhanga bw'ibyuma muri izi gahunda zirimo kugenzurwa na Edward Mudahinyuka mwe mushobora kuza kuduha ibitekerezo muri aya makuru rezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574 uyu munsi ni kuwa gatatu ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 12 kuri uyu munsi Rwanda rwizije umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana ububi bwa ruswa hanatangizwa icyumweru cyo kurwanya ruswa mu gihugu inzego zinyuranye zifite aho zihuriye no kurwanya ruswa ziri mu biganiro bigamije kwibukiranya ingamba zo kurandura ruswa uyu munsi mpuzamahanga watangiye kuzirikanwa mu mwaka 2023 aho hasinywa amasezerano mpuzamahanga yo kurwanya ruswa umuvunyi mukuru Madame Nirere Marie Madeleine yavuze ko kurwanya ruswa bisaba intwaro zishingiye ku bunyangamugayo inzego zose zigasenyera umugozi umwe mu gutanga service nziza kandi zigatangirwa ku gihe umufatanyabikorwa ari nawe muturage akwiye kumenya nawe ko amategeko amurengera akamuha n'uburenganzira bwo guhabwa service zimwe atazishyuriye ikindi kigomba kwitabwaho nuko inzego zose zigomba kugira amahame ngengamikorere kandi zigashyiraho uburyo bwo kwisuzuma ndetse no guhana abagaragaweho n'ibyaha bya ruswa yanavuze menaho ministre muri presidence ya republika Uwizeye Judith we yavuze ko nubwo Rwanda rwagerageje guhangana n'ikibazo cya ruswa ubushakashatsi bunyuranye bugaragaza ko mu nzego zitandukanye kigahagaragara ubushakashatsi bwakozwe na banki y'isi mu mwaka 2018 buho Rwanda amanota 71 n'ibice 15 ku ijana mu birebana no kurwanya ruswa naho bwakozwe n'umuryango Transparency International muri uwo mwaka bwo gushyira Rwanda ku mwanya wa 51 mu bihugu 180 byagenzuwe raporo y'umuryango wa yumbye yakozwe mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2020 igaragaza ko buri mwaka Afrika itakaza miliyari zisaga 88 na miliyoni 600 z'amadolari ya Amerika ajya mu bihugu by'amahanga nyuze mu nzira za ruswa muri gahunda yo kwihutisha iterambere Rwanda rwihaye Rwanda rwiyemeje ko ruzagenzura imitungo yanyerejwe ingana na miliyari ruzagaruza imitungo yanyerejwe ingana na miliyari 11 ubwo hamaze kugaruzwa miliyari 4 kuvi gahunda yatangira nigeze kubabwiraho muri make ko kuri uyu wa gatatu hari imiryango 20 turi mu paka uhuza Rwanda na Uganda igiye gushyikirizwa inka yahawe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame buri muryango urahabwa inka imwe n'abaturage barimo gushimirwa uruhare bagira mu bufatanye n'inzego z'umutekano mu kubungabunga umutekano by'umwihariko gukumira amagendo n'ibyo byabwenge iyi miryango ituye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Burera yagaragaje ibikorwa by'indashyikirwa muri ubwo bufatanye inasanzwe ibarizwa mu miryango igomba gufashwa nk'uko
kuko iri mu byiciro by'ubudehe bya Senade. Mugenzi wacu Barushimana Pio ubu ngubu ni hwari muri cyandika. Barushimana mwiriweho? Mwiza cyane mwanafunzi ndetse no mu Radio Rwanda bose mu kakanya. Hanyuma iyi miryango yamaze gushyikirizwa izi nka, niba hari bamwe mu bo mwaganiriye bakubwiye ko hari icyo bigiye guhindura ku mibereho yabo cyangwa se hari n'icyo bigiye kubafasha mu bikorwa bakora birebana no kwicungira umutekano? Urakoze cyane. Aha ngaha turi ku kibuga cya Cyanika, inka rwose zirimo ziratembera mu kibuga, ni inka nziza cyane rwose ziboneye, zinogeye ijisho, cyane cyane ko ari inka zihaka. Abaturage rero bakaba bamaze gutombora, buri wese yamaze kumenya inka ari bujyane, babikomojeho neza cyane n'abaturage baturiye umupaka. Ibibazo bitandukanye by'umwihariko cyane cyane bijyanye no kwambutsa magendu n'ibiyobyabwenge, abaturage rero bakaba ari bamwe mu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa byo kwanga ko u Rwanda rwacu rwakomeza kwinjizwamo ibiyobyabwenge bya gufata urubyiruko, by'umwihariko bigatuma rubura imbaraga zo kuba rwakorera igihugu, magendu, imyambaro n'ibindi byose bitemewe n'amategeko. By'umwihariko abaturage bakaba bagira uruhare mu gutanga amakuru no kutanya inzego z'umutekano mu kubikumira. By'umwihariko rero ndi kumwe na Nyirambonigaba Florida, umwe muri abaturage tuye mu kagari ka Kamanyana ahangaha muri uyu murenge wa Cyanika. Florida, ubundi mwabigezeho mute by'umwihariko uko gufatanya n'inzego z'umutekano ku kimwanga mukavuga muti twatsembye? Ntabwo dushobora kwemera ko magendu yinjira, ntabwo dushobora kwemera ko ibiyobyabwenge byinjira, tugomba kwibungabunga umutekano. Nize impamvu zibatera? Impamvu zibidutera ni ukugira ngo ubwacu twigirire umutekano cyangwa si amahoro, ni ukuvuga ngo tutigize nangwa tubone ngo turwanye ibyo bintu by'ibiyobyabwenge biza kudutesha umutwe, bigatuma abana bacu basigingira ndetse no ku mashuri ntibahagere. Ni ukuvuga ngo twaba turi mu iteranyuma kandi twebwe ubwacu dushaka iterambere. Impamvu rero turi gushima n'aka kanya tukaba dufite iki gikorwa cyiza kandi kiboneye. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, umubyeyi uhora dutekerezaho kandi atwibuka, turamushimira igikorwa cyiza yakoze kuko ni umubyeyi mwiza. Ntabwo arya ngo aheze inyuma cyangwa ngo yibagirwe abo yabyaye. Ni ukuvuga ngo umubu yabyaye igikorwa ingingo nyamukuru turi kuyibonera ku gikorwa cyiza dukoreye. Ntituzahwema rero kurwanya ibiyobyabwenge cyangwa kurwanya abatuma igihugu cyacu cyasigira kigasubira inyuma. Yego, inka yawe wayihawe y'ikibamba ndayibona rwose, ibyo kugufasha iki mu rugamba rw'iterambere? Ni ukuvuga ngo inka yanjye nayibonye kandi nziza y'ikibamba, ifite amezi, ibonereye amaso ndetse ibonereye n'abantu bayibona. Ni ukuvuga ngo igiye kunteza imbere mu rugo rw'iwanjye, nari mu cyiciro cya kabiri. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mbese perezida wa Repubulika y'u Rwanda hari aha nkuye, hari n'ahandi anshize bitewe n'uko ampaye inka. Iyo nka izafasha umuturanyi wanjye, nibyara umuturanyi wanjye ntazarwaza bwaki, nanjye ubwanjye sinzarwaza bwaki. Ikindi, ntabwo imirima yanjye ikirumbye bitewe n'uko iyo nka igiye kumpa ifumbire, ngende mfumbire kwa kundi hahandi harumbaga hagiye kwera haba umwero. Ikindi, abana banjye bagiye kunywa amata. Ikindi, nta muturanyi uzarwaza bwaki kuko iyo nka yamaze kugera hano. Hagati y'ibyo nidufatanya guca inzego z'umutekano, tuzakomeza gufatanya nazo, nta kiyobyabwenge cyangwa icyahungabanya umutekano umuntu tutazi gutangira amakuru ku gihe, turi sidete kubyitwaramo neza. Yego, turiteguye rwose. Urakoze cyane. Florida, ndi kumwe kandi na Neme y'abahizi Leonard. Uyu munsi murashimiwe, ariko nane mugiye gukora iki kugira ngo atazigera haba ikindi gihe cyo kugawa? Icyo tugiye gukora ubu ngubu, izi nka baduhaye ziduhaye imbaraga nyinshi, n'ubundi twari dusanzwe dukora tubona ibintu byinjiye mu Rwanda biturutse mu Buganda, ingabo tukaziha amakuru n'abandi bose bashinzwe umutekano, ariko izi nka ziduhaye imbaraga nyinshi. Ndetse kubera ko perezida wa Repubulika dushimiye, n'indi ya kabiri tuzayibona, ndetse n'iya gatatu turi kurinda umutekano w'igihugu cyacu. Ubu mwiteguye gufata n'indi ya kabiri kuko ntabwo muzasubira inyuma? Turabyiteguye, ntabwo tuzasubira inyuma kuko twabonye imbaraga nyinshi cyane, kuko abana bagiye kunywa amata, tugiye kubona ifumbire, ibintu byinshi twabibonye kuko nandi mu cyiciro cya kabiri. Ariko kubona kwa perezida yampaye inka, ubu ngubu nshobora no kuzana mu kindi cyiciro cya gatatu. Nibyo, urakoze cyane. Hanyuma rero mwanafunzi, wenda ikindi muntu yavuga ni uko izi nka abaturage nk'uko bigaragaza nyine zigiye kubavana mu bukene, gukomeza gufatanya kwiyubakira igihugu kizira ibyaha, kizira magendu, kizira ibiyobyabwenge n'ibindi byose bitandukanye. Ubu ngubu rero haracyategerejwe abayobozi kugira ngo abaturage bazishyikirizwe ku mugaragaro, ubundi nyine bagende bazikubite ubwatsi, banywe amata,
bakomeze biteze imbere muri rusange. Mu makuru wamenye hari ubwo ibyaha birimo magendo, kwambutsa ibiyobyabwenge n'ibindi, hari icyo byaba byarahindutseho cyangwa se byaba byaragabanutse abaturage babigizemo uruhare, akaba ariyo mpamvu bashimiwe? Nibyo ibyaha byaragabanutse, n'ubwo twabaga imibare tugari koko byagabanutse kwijanisha, arisa nkaho rishimishije wenda munare mu makuru yacu atabaraza kuyiduha neza, ariko abaturage uruhare rwabo bagiye bagaragaza cyane cyane abambutse ibiyobyabwenge bagafatwa bakajyanwa mu bigo ngororamuco bakigishwa abakora ibintu by'amagenda, abo ngabo n'abaturage bakabatanga bakajya nabo kwigishwa ku buryo benshi bagiye bajyamo kubera uruhare rw'abaturage. Mu by'ukuri uruhare rw'abaturage bajya bafitanye n'inzego z'umutekano bigaragaza ko hari icyo rwatanze, kandi abaturage nabo bagaragaza ko batazigera basubira inyuma. Wenda mibare turaza kubigaragaza mu makuru yacu ahataha. Urakoze cyane Pio. Barushimana Apio. Hari abaturage bo mu murenge wa Nzahaha ni mu karere ka Rusizi cyane abegereye umuhanda uhanyura umuhanda wa Kamembe Bugarama, babwiye umunyamakuru wacu ko bashobora kumara icyumweru batavugiye kuri telefone zabo kubera ikibazo cyihuza nzira za telefone byitwa rezo ngo zitaboneka. Abaturage baravuga ko bibasaba kurira umusozi wa Rebero kugira ngo bashobore gutelefona, mu gihe abakoresha uyu muhanda bo bibasaba kugera ahitwa kugishoma cyangwa se mu murenge wa Bugarama kugira ngo bashobore kuvugira kuri telefone zabo. Bihaye n'amakuru bahaye mugenzi wacu Didier Ndicunguye. Nuko kenshi usanga umuntu uri mu muhanda wa Kamembe Bugarama ugahamagara telefone nimero ntizikimo cyangwa ntubashe kuvugana n'uguhamagaye, ni kimwe mu bimenyetso bikwereka ko watangiye guterera cyangwa kumanuka imisozi ya Nzahaha mu karere ka Rusizi. Ibi biterwa n'ihuza nzira za telefone abandi bakunze kwita rezo ku mirongo yose y'itumanaho zidakunze kuhaba. Kagari ka Kigenge ko ntabwo ushobora kuyibona ukimara kuva aha ngaha ukomeza ugera hejuru ya Bugarama. Mu nzira igice kimwe cya Kigenge hano ubundi iyo bakoresha ni MTN, Tigo ntibarushya na gatoya. Noneho wazamuka mu gice cya Rebero igice kiri hepfo kijya mu rugabano n'ubundi nanone na Kigenge ibice biri mu mudugudu wa Shariyo, aho nta network ihaba na nkeya yo kuri MTN. Tamariza haba nanjye hari umuntu warumpamagaye nshyitse ari ahepfo ndamukupira ku genu mwereka ko ari imodoka nyinshi ziri mu muhanda ndari kumwumva kandi namareze namwitabye twanga kumvikana ndamubwira ati nabaretse ndamubipa n'inshyikira haruguru. Noneho uyu muhanda wose kumanuka kuzashyika hafi ku cyagara nta rezo tubona. Mwayo n'Imana Samsoni na bagenzi be batuye muri uyu murenge wa Nzahaha bavuga ko telefone zabo nta kindi zibamariye uretse kuzumviraho imiziki. Basobanura ko kuyivugiraho bisaba kurira umusozi bageraho mu minota 30 bikabagiraho ingaruka zo kudahanahana amakuru ku gihe, aho umuntu ashobora kurwara karemba akabura ubutabazi. Hepfo ku gihungu ufite kuzamuka rindi ugera biraho ku giti utarabona rezo ukabona rezo wenda urenze ku giti, yaba MTN yaba Tigo ubura rezo. Iyo tuvana tugiye hari haruguru duhita tubona amarezo bw'iminota 30 dukoresha kugira tubona amarezo tuvuye hano tujya ruguru. Ufite no kumara n'icyumweru uhora uza ahangaho mu murima, umuntu agushaka kubura kubura avuga ngo telefone warayigurishije, iyo bampamagaye urabona ndi umukarasi. Hari igihe mandi kuzamuka nyine nsubira mu gishombo mvuye mu Bugarama, umuntu ugiye kumuha umuzigo yampamagara akambura akagahereza abandi nashyika akambwira ngo yambuze. Ubwo urumva n'ubundi waba witungiye nyine nka radiyo cyangwa kwicuranga imiziki nyine muri memory card. Umuyobozi ushinzwe iby'ikoranabuhanga muri RURA Gahungu Charles avuga ko nubwo mwaka ushize hubatswe undi munara woroshya itumanaho muri uyu murenge bitavuze ko mu midugudu yose ihuza nzira ryahakwiriye, ariko avuga ko aho hasigaye zitahagera hazasuzumwa ku bufatanye n'inzego z'ibanze hakigwa icyakorwa. Ariko ahantu nk'aho n'ubundi iyo tugiye kubaka iriya minara dukorana na Minaloc, Minaloc niyo idufasha kuvugana n'inzego z'ibanze bakazibwira ati iyi midugudu iyi n'iyi harimo ibibazo, hari n'igihe umuntu ahita ahamagara IT w'akarere akajyayo akadufatira coordinates. Iyo aduhaye coordinates byo biranatworohera kubera yuko tuzishyira muri system tukabasha kubona aho iminara yacu iri na coverage naho ngaho uko hateye. Bitewe n'aho ariho hari n'igihe ushobora gusanga binsaba gusa kongera nka antenne imwe icyo twita sector umunara uyu n'uyu ikibazo cye kigakemuka, kimwe n'uko byasaba kubaka undi munara. Ni kenshi muri uyu murenge wa Nzahaha no ku kirwa cya Nkombo hakunze kuvuga ikibazo cyo kutabona rezo, aho wasangaga muri telefone z'abahatuye hazamo iminara yo mu bihugu baturanye. Icyakora kugeza ubu hari iminara mishya yagiye ihashyirwa nubwo irihuza nzira ritakwiriye hose, bikazakemurwa n'isesengura ry'ahataboneka rezo za telefone riri gukorwa mu gihugu hose rizaherwaho muri Mutarama 2021. Didier Ndicunguye mu karere ka Rusizi. Reka tuva Rusizi twerekeze i Nyamasheke, aho bamwe mu baturage bahinga mu gishanga cya Mugonero aho ngaho muri Nyamasheke bavuga ko bashobora kuzagira umusaruro muke cyangwa se umusaruro wabo ukagabanuka bitewe n'uko hari ibiza byangije imyaka yabo yari ihinze muri iki gishanga. Mugenzi wacu Muhire Aphrodis yagiye kuganira nabo. Muhire, wiriweho?
Yure manafu. Baba turaje batakaje cyangwa se bahombye imyaka ingana iki ni imyaka iki yari hinze muri cyo gishanga? Bakoze cyane mu gishanga cy'amugonero mu murenge wa Mahembe. Aho imvura yaguye mu mezi yashize yangije cyane iki gishanga. Rwose ubu ngubu umuntu harakireba neza cyabaye igishibuka. Hari hahinzemo ibigori ndetse n'umuceri. Iyo myaka yari hinzemo cyane. Ugwenda mateke n'utundi tuntu umuntu ntiyakuza tuvuga ariko ibigori n'umuceri nibyo byari bihahinze cyane. Nta uwo hahagaze nta kantu na kamwe karimo gasigayemo. Oya mubwira ko habayemo ikibuga. Habaye nk'ikibuga rwose ahantu hanini badasaza kubaza ama hegitari ahari. Narebesha amasina ku kipima zo zarenga nka hegitari 10 ariko aho hose ni nk'ikibuga neza neza. Ntiwamenya ngo umurimo wanjye wari uri ahantu amenya ngo hari abavuga batanu nta kintu cyari gihari kandi hari imyaka. Kwa rukunu hari njiwa. Bafite icyo batekereza ku cyakorwa kugira ngo icyo gihombo kivemo? Yego. Kadore kuri buzenia, ure buzenia? Ikintu cyakorwa nuko mwatubungabungira umugezi uhari tukabasha kuba twakongera tukagira mu mirwanyasuri ubundi tukabona uko twahinga tukanafasha. Kamwe. Bavuze ko ari kumwe umugezi uhe mugezi ubungabungute. Mugezi ni mugezi wa Mugonero. Uruzi wa cyane kwica imyaka ndetse n'ikintu dufite abashobora bubatse uko cyaramanutsemo hari ibyasinyitse kubera umugezi utwara ibiza bikivuza ko na leta yadufasha bitewe n'uko imyaka yose twahinze ubu ngubu tugiye guhara ikibazo cy'inzara nawe kwishyura ifumbire yatubura nta bushobozi dufite tugasaba ko badukora ubuvugizi bakanadufasha bitewe n'imyaka yacu yagiye kuki mudatumirwanya turi hirya no hino muri ino misozi mbona ikikijwe n'umugezi nirwo yasiba twarayiciye ngo ni uko habayeho imvura nyinshi imvura yabaye nyinshi tuba byose ibiza biba byinshi ariko ibirwanya suri ku misozi iraciye nuko imvura yabaye nyinshi igihe cy'ikiringo mufite rero impungenge ko umusaruro uzagabanuka cyangwa uzatuka umusaruro nawo rwose tuzaba arigaga ko umusaruro nawo tuba turi igishanga kandi cyane cyose cyagiye ari kinini kandi abaturage cyari gituze n'abaturage benshi naha gusa cyangwa no hirya iriya hariya ruguru no hirya hakurya mu misozi ruguru aho umugezi uturuka hose hose haramanutse haragiye rero byagira ngo abishyira mureba nuko ari umugezi yageraga ukisanga cyane waragiye n'umuceri wacu hakurya ngo waragiye yego urakoze cyane murakora twumva yego ndacyahari nuko rero habaye ni ku kibuga rwose koko uno mugezi ukunda no gucukurwamo imisenyi yo kubakisha n'imicanga nawe ureba igishanga cyose cyabaye umweru ahanini habaye umweru ahasigaye ntatoya cyane ari guhingwa n'abantu ni ku kibuga neza neza reka tugushimire ubwo hashobora gushakwa igisubizo kirambye cyo gukemura icyo kibazo cy'ibiza bikunze kwibasira aho ngaho turagushimiye muhire murakoze cyane arabayise batwandikira bavuga kuri iyo nkuru ndetse n'izindi zayibanjirije barimo gasore w'igitesi ati ndi muri Karongi ati abo baturage bangirijwe n'ibiza n'ukuri bafashwe kubona uburyo igihombo cyabo cyagabanuka ariko hashakwe n'igisubizo kirambye naho tuyishimire Laurien ari mu kivuruga ati ababishinzwe nibafasha abo baturage kubona rezo aho ngaho muri Rusizi naho ntigurirwa Inoke ati ndi Kiramuruzi ati inzego zibishinzwe cyane cyane zishinzwe itumanaho zifasha abo baturage icyo kibazo kihuza nzira gikemuke naho Karegeya Elisa wari mu murenge wa Kigarama abo baturage bo ku mupaka wa Cyanika ni byiza ko bagira uruhare mu birebana no gukumira ibiyobyabwenge bishobora kwinjizwa mu gihugu ati izo nkaborojwe bazazifate neza maze ntibazahure n'imirire mibi naho uyu hudukurikiye ari Nyamasheke Ikarambi ati twishimiye kwizihiza umunsi wo kurwanya ruswa ati twizere ko buri wese azagira uruhare mu kurwanya iyo mungu mukanya turakomeza aya makuru mu gushyira mu bikorwa gahunda ya guverinoma y'u Rwanda yo kugeza amashanyarazi kuri bose bitarenze umwaka wa 2024 aho 48% bazaba bafite amashanyarazi adafatiye ku miyoboro migari sosiyete y'u Rwanda ishinzwe ingufu REG ku bufatanye n'abikorera bakomeje korohereza abatuye hatagera imiyoboro migari bagezweho amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba mu ngo Solar Home Systems cyangwa se ku nganda nto Mini Grid aya amashanyarazi y'imirasire akoreshwa mu gucana mu ngo kumva radio kureba televiziyo gusharija telefone ndetse n'ibindi bitandukanye naho inganda nto zigatanga amashanyarazi afite ingufu zifashishwa mu gucana mu ngo ku byuma bisya iby'ububaji gusudira ndetse n'ibindi ku bufatanye bw'inzego za leta n'iz'abikorera hateganyijwe nkunganire mu buryo bwo korohereza bifuza kubona aya amashanyarazi adafatiye ku miyoboro migari ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 35 70 83 cyangwa se 0788 68 83 10 bahungu mwe ese
ko witsi mitima majambi igihembwe kihinga gisige nta nibiri 10 saruye koko nyamara ariko narakubwiye nti gisubizo cy'abahinzi nitubururanira nibatanga imbuto zizewe bakagwa ifumbire mva ruganda imirama y'imboga ndetse n'ibindi byinshi bituma umuhinzi abona umusaruro utashwe ariko urabizi noneho mfashe icyemezo pe teri ntambwe gusa ibindi umukangura mbaga watubura zabigufashamo azakwigisha uburyo bwiza bwo gutera yego asura umurima wawe kenshi nawe kandi uzajya ugira ikibazo ntugatinye kumubaza nibyo ikindi ibyo uzagitumiza bazabikugezaho kugiye kandi ubifate hafi byihorere ndatangirana n'iki gihembwe cya Bergos ese waruzi n'ikindi ikiye kandi mu rwego rwo gukomeza gufasha abahinzi twese gutubura umusaruro yego tubura yafunguye amarembo mu turere twose twanze ya Kigali urashaka kuba umuhinzi wa kijyambere ukihaza mu biribwa ugasagurira n'isoko tubura n'umufatanyabikorwa wizewe uzatuma inzozi zawe ziba impamo aya mahirwe ntagucike rero fata telefone ukanda akanyenyeri 881 akanyenyeri 8 urwego uvugane n'umukangurambaga wa tubura ukwegereye cyangwa se uhamagare ku murongo utishyurwa tubura 2580 bitihise ugane ku biro by'akagari bikwegereye Ibyo dutanga byizewe umusaruro mwiza Hagamijwe kugera ku ntego Rwanda rwiyemeje yo guhashya indwara z'inzoka zo mu nda na bilharzio yose bitarenze umwaka w'2024 Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye n'umushinga wa End Fund iri mu bushakashatsi bugamije kumenya uko izi ndwara zihagaze mu turere twose tw'igihugu kugira ngo hongerwe imbaraga mu kuzirwanya no bushakashatsi buteganyijwe kuva tariki 16 gushyingo bukazageza ku 2025 kubuza uyu mwaka w'2020 iyi gahunda irakorerwa mu midugudu 300 yatoranyijwe mu mirenge 150 uri mudugudu watoranyijwe ukabuhagarariwe n'ingoma 20 zatoranyijwe ku buryo bwa tombora buri rugo ruhagarariwe n'abantu nibura batatu bo mu byiciro by'imyaka bikurikira umuntu wa mbere ari hagati y'umwaka umwe n'imyaka 4 umuntu wa kabiri ari hagati y'imyaka 5 na 15 naho umuntu wa gatatu n'ukuva ku myaka 16 kuzamura abo nabo batoranywa mu buryo bwa tombora abazasangwa mwizi ndwara bazavurwa ku buntu mu bigondera buzima bibegereye abatoranyijwe twese rero twitabiriye gahunda kandi tugira umuhigo wacu wo guhashyiza indwara ziterwa n'umwanda twirinda kwituma ku gasozi tugiraho dukarabira intoki dukoresheje amazi meza n'isabune hafi y'umusarane izi ndwara ziragatsindwa ese mwari muzi ko bimwe mu byago bikomeye zitera harimo nk'igwingira ry'abana igabanuka ry'amaraso mu mubiri kuba zahitana umuntu ndetse n'izindi duhagurukire kuzihashya rero ubu butumwa mubugejejweho na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu ishami rishinzwe kurwanya malaria n'izindi ndwara ziterwa n'umwanda ku nkunga y'umushinga wa End Fund twatangiranye nigeze kubibabwiraho ko muri gahunda y'ijwi ry'umuturage uyu munsi tuganira na bamwe mu batuye mu karere ka Rubavu baratubwira ku ngingo irebana n'imyumvire ku kubyara abo bashoboye kurera bakarushaho no kwigira mu birebana n'imibereho baganiriye na Uwamahoro Jeanne umwana kuva avutse kugera abaye umuntu mukuru biba bisaba kubyara wabiteguye kuko iyo mfashanyo nabwihagije ku buryo ariyo wakwizera ngo ugiye kubyara ushobora kuvuga ngo urabyara wenda ukabyara abana batandatu nk'ubu wenda ngende mu bupangayi ukavuga ngo nayo mafaranga uzagomeza kubona ayo mafaranga ntago yatunga abana bangahe kiza rero nuko ahubwo nabyara abo nshoboye kurera ubwo wenda ubwo bufasha butakibonaga kuko umwana wenda yaba yarakuze n'abandi nabo bashaka kubyara nabo bakaba bafashwa muri ubwo buryo ariko ngiye nago nabyara kubera ayo mafaranga cyangwa iyo fuye igikoma ngiye nabyara abo nshoboye nukubara aho kugira ngo yaze yihuta n'akadobo aje gutwara yafashe kugira gute ikintu cya mbere cyari gikwiye gukorwa ni ukumwigisha bakamufasha kugira ngo nawe ashobore kwifasha mfasha nanjye nifashe ngira nigire mu gifaransa ni wakubona uvuga ngo aide sans assiste umuntu umufashe ariko udakomeje gusunika gira nk'umugira aho umuvana ugira nk'umugeza umwereke n'uburyo we yashobora kwiteza imbere ari nk'abantu usanga bara
komeje kumva ko bakomeza gufashwa gusa nibashakisha ubundi buryo bajya gukoramo ngo nabo bishakishirize mbese kumva ko akaba nk'abavyeyi ngo babana bahari gusa yatunyumwa na mu muhanda ajya gusaba nawe akabonyiriza inzira nyiryo bintu byo byakomeje kurwanya cyane abara nk'abana bakuru bahungu bakabasha mu mirimo yindi itandukanye abantu bakagombye kugira imyumvire kumva ko bataguma bafashwa igihe cyose kuko hari ubwo birara bitewe n'izo mfashanyo bahabwa bakumva ko batakora ngo biteze imbere bakagombye kuzifata bagakora ku buryo babona umusaruro n'ubundi bakazibeshaho mu buzima bundi badategereje gurafashwa buri munsi ni ukuvuga ko hagomba kubaho icyo bita parente responsable turavuga dutereka urabona nk'ibi by'ubudehe ibintu by'ibyiciro ibintu by'iki baravuga ati mukore statistique tumenye ukuntu duteganya iterambere tumenye amashuri tuzubaka tumenye ibigo nderabuzima tuzubaka none nawe niba udashoboye gukora planification y'urugo rwawe uvuga uti nzabyara aba bana ni bo wowe nashoboye kurera ubwo ngubwo urumva atari umuzigo kuri leta ihindura ya myumvire leta sinanze kwigufasha ugomba nawe kugira gute kwifasha ni ukuvuga ko niba umuntu agwaye umwenda ngo manisa yo kumesa ni ikibazo kuvuga ngo kubera ko afashwa agiye gukora byari uko ashaka ntabwo ari byo ese bigize aho bigahinduka za nkunga zirahagaze amaze kugira abana 20 aho bana zabashobora agomba kumenya ko igihe kizagera none akaba ari gufata aba bana akaba ari kubifashiriza ko nubwo leta iri kumwungana ni ukugira ngo abana batagwingira kuko ari abana b'igihugu ariko ko hari igihe bizagera bigahinduka uwo mutwaro akaba ari wiyaho hari umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bw'abantu witwa Amnesty International wasohoye raporo nini ifite amapaje 67 igaragaza uburyo abageze mu zabukuru muri leta ya Borno muri Nigeria babayeho nabi kubera imirwano ikunze gushyamiranya abarwanyi b'umutwe wa Boko Haram ndetse n'ingabo za leta iyi raporo igaragaza ko abaturage iyo bahunze imirwano abageze mu zabukuru basigara mu ngo zabo maze bakicwa n'inzara cyangwa se bakicwa n'abarwanyi ba Boko Haram hari na bamwe bafatwa n'inzego z'umutekano zikabafunga bagafungwa mu buryo bubi ku buryo hagati y'umwaka 2011 n'uyu munsi bagera ku 10,000 bamaze kugwa muri izo gereza. Reka none tubabwire amakuru agezweho mu mikino turi kumwe na David Mugaragu ikazi. Urakoze ku mikaze isumere mwanafunzi. Reka mere muri CECAFA batarije imyaka 17 ini mikino iza guhera ku itariki 12 mu mpera z'iki cyumweru kugeza tariki ya 22 ku kwezi imikino izabera mu Rwanda. Ni amatsinda abiri, itsinda rya mbere A Uganda ririmo Uganda, Ethiopia, Kenya ndetse na Sudan y'Epfo rizakinira ihuye mu gitsina rya kabiri ririmo u Rwanda Tanzania na Djibouti rizakinira irubavu hagati ya matariki nababwiye kugeza ngo amakipe ane rero Uganda, Kenya, Djibouti na Tanzania zo zamaze kugera mu Rwanda muri bwo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kizaba umwaka utakikabera kikabera mu gihugu cya Maroc mu kwezi kwa 7 aho kino gikombe kizitabirwa n'ibihugu bigera kuri 12 rurisa patience n'undi musifuzi w'umunyarwanda wagizwe umusifuzi mpuzamahanga na FIFA muri rusange cyane ko FIFA buri mwaka isaba abanyamuryango bawe cyangwa se amafederasiyo kugira ngo bishakemo abasifuzi bagomba kugirwa mpuzamahanga aho iyo harimwe mu basifuzi basanzwe bari kuri standard yo gusifura ku rwego mpuzamahanga bahawe badge na FIFA wasezeye bashabishakamo umusifuzi wo kuba yamusimbura rero hanyuma rero komisiyo ishinzwe abasifuzi no mu Rwanda ikaba yarahisemo gusimbuza umusifuzi witwa niyo nkuru Zefani uyu nguyu wahinduye imirimo akava mu gusifura kerekeza mu yindi mirimo akaba yaje gusimbuzwa rero uno Rurisa Patience nubwo Zefani ari umusifuzi wo ku Rwanda ariko bahisemo ko bongeramo umusifuzi wo hagati kugira ngo asimbuzwe umusifuzi wo ku Rwanda imikino ya championnat y'u Rwanda umunsi wa gatatu iraza gukomeza ku munsi w'ejo ariko ubu ngubu imikino ibiri nayo yamaze gusubikwa umukino ekipe ya Rayon Sport agombaga gusuramo ekipe ya Espoir ndetse n'umukino ekipe ya Rutsiro agomba gukinamo ekipe ya Gasogi United ino mikino yongeye gusubikwa nyuma yuko ano makipe yaba Rutsiro ndetse na Rayon Sport ano makipe yombi akiri imukato kugeza ubu ngubu ndetse aya ngaya n'ubundi imikino ya ibiri yo ku munsi wa kabiri aho ekipe ya Police agomba gukina kwakira Rutsiro Rayon Sport ikakira Bugesera nayo yari yasubitswe iyi makipe yombi rero kubera ko akiri imukato imikino yayo ikomeje kugenda isubika tubitsa ko imikino y'umunsi wa gatatu izatangira ku munsi w'ejo ikomeze ndetse no ku munsi wa gatanu imikino ikomeye ku munsi jo ikipe ya AS Kigali zabakiriye mu Kwa Victory Sport mu gihe ku cyumweru ikipe ya APR izaba ikina n'ikipe
yaki iyo fusiporo nyuma imuza amashyirwa y'umugabo yo ku mugabane Afrika ya CAF rero ikaba yaje gufata ibihano bitandukanye aho baje gufatira ibihano ikipe y'igihugu igihugu cya Gambia nyuma yuko bakiriye ikipe y'igihugu ya Gabon bakina mu kino cyo cy'igikombe cya Afrika ariko bakaza gutuma abakinnyi barazwa cyangwa se barara ku kibuga cy'indege ariko na Pierre Emerick Aubameyang kapiteni ikipe ya Gabon nawe akaba yaje gucibwa $10,000 by'amadolari kubera ko anyuze ku rukuta rwa Twitter yaje kwandikaho amagambo nubwo byafashije ikipe ye ariko yaje kuba ahanwa hanyuma umukino warasubitswe ikipe ya Paris Saint-Germain ndetse n'ikipe ya Istanbul Başakşehir ukaba waje kwimurirwa uno munsi ku isaha y'isaha 5:55. Urakoze David namwe mwadukurikiye turabashimiye aya makuru naha tuyasoreje ariko amakuru kuri Radio Rwanda ni buri saha ku isaha 8 turaza kubageza handi makuru mu buryo bw'inshamake hagataho mukomeze kunagerwa na gahunda zacu.